Mu butayu bunini bwa Australia hari inyamaswa yihariye ku isi yose, inyamaswa ishobora gutera intera irenga metero 5 mu gusimbuka inshuro imwe yonyine. Niyo nyamaswa yonyine ifite uburyo budasanzwe bwo gutwara abana mu gafuka. Iyi nyamaswa nta yindi, yitwa kangaroo. Ese wari uzi imiterere y'ibi binyabuzima? Ese waba ushaka gukurikirana ubuzima bw'ibyamamare n'ibindi byinshi? Kanda subscribe. Hano ni kuri Furaji Top TV, njyewe ubikugezaho nitwa Furaji. Kangaroo ibarizwa mu butayu bw'amabuye buherereye muri Australia no ku kirwa cyitwa Tasmania. Iyo hatari imvura ishobora kwihanganira ubushyuhe bukabije, ikunda kuba mu matsinda yitwa mobs. Aya matsinda abarizwamo inyamaswa 10 kugeza ku nyamaswa 50. Ifite amaguru maremare ashobora gusimbuka metero 3 cyangwa se 5 mu burebure na metero 9 mu bugari. Umutima wayo ukorera ku mbaraga nkeya cyane kugira ngo ntikoreshe ingufu nyinshi. Aho ibika abana bayo mu kintu kimeze nk'umufuka cyitwa pouch, niho mu rukurikirane rutangaje, niho abana bayo bamaramo amezi menshi bagakuriramo. Ibiryo ikunda kwirira ni ubwatsi, amafeza, ibimera byumye. Kuryama ibitotsi by'umunsi, imara amasaha makeya cyane kuko iminsi myinshi igenda ishakisha ibiryo. Ku bijyanye n'ingore, ishobora guhagarika gutwita igihe hari inzara, ubushyuhe, ibintu byihariye ku nyamaswa. Muri iki gihe ntabwo ingore yo mu nyamaswa za kangaroo iba ishobora guhaka. Abashakashatsi bavuga ko ari inyamaswa y'ubwenge ifite uburyo bwo gutumanaho binyuze mu gusunika isi n'amaguru cyangwa guhekenya. Ibirwanisho byayo ni ibisunzu ikoresha amaguru y'inyuma, bishobora kumena igufa ku muntu cyangwa inyamaswa iyiroheyeho. Amaguru yayo bivuze ko afite imbaraga ku buryo iguhamije ishobora kukumena igufa. Ubuzima mu minsi ya none ubu miliyoni nyinshi ziba mu butayu bwo muri Australia. Hari impungenge z'imihindagurikire y'ikirere, ariko kugeza ubu ntiharashyirwa ku rutonde rw'inyamaswa ziri muri aka gace cyangwa se ziri mu kaga. Ushaka kumenya indi nyamaswa utari uzi imibereho yayo, watwandikira muri comment. Njye mvaganira Furaji, iyi ni Furaji Top TV, ndagushimiye.